wanze unyumve neza ureke mwibarize mbese niki gituma imvura ikuba abantu babibona maze ikabanyagira ikabahitiraho ndetse n'abagize ngo bashatse imitaka nabo ikabanyagira nayo ibyo mvuga byerekeye isi ya none ntibiri kuyibamo ndetse n'ibyo twari tumaze mu iminsi biri kuba tubibona burya koko umuntu washize imumu yibagirwa icyamwirukagaho ndabona abantu batangiye kwizera amahoro reka nkubwire mva n'amahoro ahari uzabanza uperereze ku byabaye muri Yerusalemu ya kera mbere y'uko irimbuka ahawe ikimenyetso cya nyuma na nyuma bagomba kureberaho ariko n'ubundi abenshi bararimbutse ayo magambo ntabwo yatinze mu bitekerezo byabo icyo kimenyetso barakibonye benshi barabimenya ariko bitinze uko bitinda benshi baragarutse batera hejuru bati n'amahoro n'amahoro bibagiwe yuko babonye ingabo zizenguruka umurwa nubwo zongeye zikisubirira inyuma ariko ikimenyetso cyo twarakibonye ariko imishinga n'imigambi twifitiye itwibagije yuko kurimbuka kwegereje n'akataraza kari kunagana niba mushaka amahoro nimubahe Imana muyihimbaze iyo niyo nzira gusa turokora imanza zayo zikomanganyisha amavi niba ufite amatwi wumva mbese hari icyo wumvamo reka ngaruke kuri wa muririmbyi wahoraga azenguruka aririmba ati yewe Yerusalemu we dore ugushije ishyano nyumara nitwa ariko mu masaha make ibyo yaririmbaga babona bibaye impamo none namwe ariko amaso yanyu arariho kukwabona n'amatwi yawe ntibayumva menya ngo urahirwa mana duhishurira inshingano yacu mu gihe dutegereje igihe cy'akaga amazu n'amasambu n'amafaranga bishigaje iminota ibaze ubu hashyizweho itariki ntarengwa hahirwa babimenye uko abantu benshi ntibaza aho byerekera faranga rikore twa n'ikiganza dore ndashyizwe ahagaragara itegeko rishya ryisita kuri uku munsi umwe nabyo birakurikirana ku
ngo hatagira ugura cyangwa ugurisha tari herewe naryo urenganzira oh mu mibiri yacu nange numva z'uko byagezemo mbese uyu mwaka uri imbere uhisha iki mwebwe niba mubibona kubona abantu benshi baririmba ngo amahoro kandi njye mabona ishyano reka abantu bamenye yuko bageraniwe n'ubugi bw'inkota ityaye ndetse n'uburakari bwa satani kubw'ibyo basenge koko Tima sigara nyiminota mike Chunga taguhitana Ataguhitana Ibyo ukora byose Ubikore vuba Kandi utabaza ijuru Dore tugiye kongera kugosorwa Mu buryo bwitondewe cyane Oh, birenge ni wowe ubwirwa Uramenye n'uzarire Rucyambikanye rutegereje gutabarwa Turagumya kumva inkomere nyinshi ndetse n'abahitanwe Oh, kugeza ubwo Yesu azatubwira Buri kimwe n'impamvu cyabayeho Oh, birenge ni wowe ubwirwa si ubwo wowe nacyo wumvamo Abakiranutsi benshi bifuje kureba ndetse no kumva ibyo tubona uyu munsi yemwe ga nubwo nzi neza ko hari abatumva ndetse n'abatabona ngo batamenyesha umutima agahindukira bagakizwa Azuguhishurire Amabanga yabo Nibishwe byose Aho abantu batagera Kuko dora barasigara Bahagaze bemye Nabitondeye gusa Yeme Nabwo nzi neza Niba hari icyo mwumvisemo None namwe Ariko amaso yanyu Amaso yanyu Arahirwa kukwawe